Bakunzi ba Galaxy TV Rwanda, aka kanya twagiye ku mazi ahantu kuri Muhazi, tuhasanze abantu batandukanye b'ingeri zitandukanye benshi, ariko tugiye kuganira n'umukobwa umwe aha ngaha aka kanya witwa Kamikazi. Ni umukobwa mwiza cyane aha ngaha turi kubona. Kamikazi, amakuru yawe? Meza. Urakomeye? Cyane. Wari kuri picnic? Cyane, mbona iryoshye nyine gutya tu. Wasohokanye nande se? Ke n'inshuti zanjye, ke n'umukunzi wanjye. Nawe ari aha ngaha? Arahari. Ndaza kumubona. Uraza kumubona nabi. Mumeze mute ahandi? Sha nyine nabirenze nyine, ni kwa kundi nyine tu. Ariko ukunda kuryoshya cyane, ndabibona. Mba nahimanukiye naje gutwika. Iyo wateguye. Si unabibona se? Ubu aka kanya rero turi kumwe nawe, aka kanya ugira nk'ikintu wenda ubwira nk'abantu bakurikiye badakunda kuryoshya, ugira ikintu batangarira. Okay, nyine kuryoshya ni ibintu byiza cyane, sibyo? Ntabwo n'ukuntu mbibabwiramo, gusa nyine ndabikunda nyine, bituma muri gihe ndishima cyane nyine, biranogeye. Muri after party se biraza kugenda bite? Mbwiza ukuri, ntugire ikintu nkinga. Simbizi, biraba birenze. Ndabibona n'ubundi biraryoshye aha ngaha, gusa nyine nyuma biraza birumvikana. Nawe urafata. Mbese nka after party iyo irangiye bigenda bite? Uba uri hangover? Njyewe wanyweye akantu? Mba natwitse. Ubu ubasha kunywa gake? Njyewe se ducyane nka Knowless. Ariko kabonetse bene kugera Hafi aho. Bisa nabyo. Igisa kuba kimwe mu muntu nyine nkaza nkamubaza. Okay, nyine karibu. Nze kuza kureba. Kaze. Reka tujye gutinda, bataza kundeba nabi ijisho ribi. Reka tumusezereho, natwe ubundi tujye mu kazi kacu nawe, kandi uryoherwe. Okay, murakoze cyane kandi turawukunda. Natwe murakoze cyane.